Nara nyiboneye shang ariko uzandusha imbaraga azamcane. Mu isura ry'ikote rishaje kandi ricikaguritse, inkono y'itabi mu kanwa, ingofero y'abasaza, inkweto iri mu bwoko bw'ingozi gusa yataye ibara utamenye ubwoko bwayo, igaragaza ko yari ingoma kiyongeza izindi. Ni umusaza uvuga ko afite imyaka 90 y'amavuko ndetse yarwanye intambara shiklamu yabaye mu gihugu cya Zaire kizwi nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo y'iki gihe. Ni umusaza ukomeye w'umunyarwenya muri sinema ya Rwanda ndetse na komedi mu gihugu cy'u Rwanda, benshi bazi nka se wa Dr. Nsabi. Ubu na wundi ni Imanizabayo Prosperi uzwi nka Bijiyo Bija. Byinshi wibaza: amateka, ubuzima, urugendo, umuryango ndetse na byinshi ushaka gusobanukirwa kuri uyu munyarwenya ukomeye cyane uzwi nka Bijiyo Bija, akamenyekana nka se umunyarwenya ukomeye cyane Dr. Nsabi. Urabisobanukirwa muri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu. Reka tubibutse gukanda subscribe, tubahaye ikaze. Niho rero iki nkwari gushiranya duyi kiguhiga hafe mureke buretse utipanga ukayitatamura. Niba ukoresha imbuga nkoranyambaga ukaba ukunda ibintu bijyanye n'imyidagaduro, ugakurikirana filime nyarwanda, byaba akarusha ugakurikirana komedi nyarwanda, uzi umusaza Bijiyo Bija. Ubusanzwe amazina ye nyakuri yitwa Imanizabayo Prosperi, akaba akomoka mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda. Nk'uko benshi bamumenyereye nk'umusaza, mukanibaza byinshi niba ari umusaza cyangwa se ari umusore, na we agahamya ko afite imyaka 90 y'amavuko, siko biri. Imanizabayo Prosperi yavutse mu gihumbi kimwe 1996 avukira ku bitaro bya Hopitali Ruhengeri bisanzwe bibazwa mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda. Ubwo birumvikana ko afite imyaka 28 yonyine y'amavuko. Imanizabayo Prosperi ukomoka mu karere ka Musanze mu murenge wa Muhoza. Ese afite ababyeyi? Arubatse? Ni muntu ki? Afite abavandimwe? Reka nabyo tubigarukeho. Namanije ku banki y'Igikeri. Imanizabayo Prosperi afite ababyeyi bombi, papa na mama n'abavandimwe, ndetse benshi bibaza niba yubatse. Ntabwo yubatse, aracyari ingaragu. Nk'uko akomeza bitangariza ibitangazamakuru, yavuze neza ko akishakisha ndetse agihugiye mu gushaka ibyamuteza imbere, ataratekereza kubaka umuryango. Gusa bihari mu myaka iri imbere atashobora gusobanura, kuko atazi neza igihe nyirizina Imana izamushoboza kubaka umuryango. Se Imanizabayo Prosperi cyangwa se Bijiyo Bija, bitewe n'uko ushaka kubyita, ni muntu ki? Byagenze bite? N'uruhe rugendo rwe kugira ngo yisange ari umwe mu beza muri sinema nyarwanda ndetse n'abakomediye babarizwa i Kigali mu murwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda? Isimo kumwita murumuna wa Kirisitu cha banambuye data kuva ku gihugu cya mbere ku iyisi kugera ku cyanyu. Uyu niwe nabonye. Imanizabayo Prosperi wize ku rwunge rw'amashuri rwa Moza, kiga imibare, ibinyabutabire ndetse n'ubumenyamuntu. Nyuma yo gusoza amashuri yisumbuye nagira amahirwe yo gukomeza kaminuza, yakomereje muri sinema nyarwanda. Ubwo yakomeje ibintu by'ikinabutumwa afatanya n'abandi basore benshi bo mu karere ka Musanze ndetse na Dr. Nsabi, bose bari babarizwa muri aka karere ka Musanze, bahujwe n'ikinabutumwa aho banyuzaga ibihangano byabo kuri cano bise Irebero TV. Yabaye inkomoko ikomeye cyane ndetse n'impamvu nyamukuru yabagije ku ntego irambye hagati ya Imanizabayo Prosperi cyangwa se Bijiyo Bija n'umunyarwanya Dr. Nsabi, nawe wamaze kuba ikimenwa na bose muri sinema nyarwanda bitewe n'imvugo yitangaje ndetse no gukina mu buryo budasanzwe n'imyambaro ye igaragaza umwuga w'umunyarwenya. Koko umunyarwenya Imanizabayo Prosperi wamenyekanye na se wa Dr. Nsabi bitewe n'uko kenshi akunze gukina ari se wa Dr. Nsabi, by'umwihariko ku Irebero TV. Ubu ni umwe mu bakomediyani bagezweho muri sinema nyarwanda unabarizwa mu mujyi wa Kigali. Nyuma yo guhamagarwa agahabwa ikaze n'umunyarwenya Dr. Nsabi wari umaze kugafata muri sinema nyarwanda, nawe wari usanzwe ubarizwa i Kigali. Nyuma ntadukora shurupurizi umukuru w'igihugu ku myaka afite z'ubukure, nyuma yo kwamamara agakomeza gufatanya na bamwe mu basitari bakomeye barimo Claman, Miss Nyambo ndetse n'abandi bagezweho muri sinema nyarwanda nk'urugero nka Mitsutsu. Nyuma y'uko umunyarwanya Dr. Nsabi amaze kugafata,
yahisemo guhamagara imana za bo Prosperi uzwi nka Bijoyobija n'umuntu bakuranye ndetse batangiranye mu rugendo rwa sinema nyarwanda. Ese waba uzi neza ko imana za bo Prosperi yihebeye nyakubahwa Paul Kagame? Mu kiganiro agiriye ku gitangazamakuru kizwi nka Kiss FM yagaragaje ko asabira cyane umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ndetse amesabira kuramba byikubyeho. Yabivuze muri aya magambo agira ati: kuki Imana itadukorera surprise umukuru w'igihugu ku myaka afite iturinde murireho nk'imyaka, mbese wenda asigarane nka 20? Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu kandi cyanyu, reka tubibutse gukanda subscribe irango mujye mukomeza kubana natwe gatanu ku kandi ibiganiro nk'ibi byiza ndetse n'amakuru agezweho n'akagaruka. Mwakoze kubana natwe, mukomeze kugubwa neza.